Shalom shalom abakunzi bacu aho muri hose turabasuhuje muri kumwe nanjye Pastor Eric Nsengumuremyi. Iyo tumaze kwakira ijambo ry'Imana ntabwo tuguma uko twari tumeze. Uyu ni umunsi mushya kandi uyu munsi ugomba kugera n'ubuhamya bushya mu buzima bwawe. Twahamagariwe kubaho ubuzima bunesha muri Kristo Yesu. Iyo tugezemo ijambo ry'Imana hari ibintu ridukorera. Icyambere, ijambo ry'Imana ridukuraho umwambaro w'ibyaha rikaduhereza kuba abana b'Imana bera kandi bakwiriye imbere y'Uwiteka Imana. Turi bitambo bizima byera kandi bishimwe. Ijambo ry'Imana rimaze kuduhindura muri ubwo buryo, riduhagurutsa mu ntebe y'igisuzuguriro rikaduhereza icyubahiro, kuko tuba duhinduriwe identite y'umuntu ari muri Kristo Yesu. Haba ari icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize, niko ibyanditswe bivuga. Kuba muri Kristo Yesu, kuba umwana w'umwami, urumva ko ni intebe y'icyubahiro. Icya gatatu, ijambo ry'Imana ridukuramo amagambo asanzwe ahinyuwe n'intege nkeya z'ibyaha cyangwa se zazanywe n'icyaha cya muntu, hanyuma rikadushyiramo ijambo rivugana n'ibihe, ijambo rihindura ibintu. Uburyo si igitangaza cy'uko umuntu ashobora kwitwa cyangwa kuba umwana w'Imana ariko amagambo yakaba amagambo yoroheje. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo nkiri umwana avugaga nk'umwana, agatekereza nk'umwana, nkibwira nk'umwana, ariko umaze gukura mva mu by'ubwana. Ijambo ry'Imana rero ryatugezemo ridukura mu by'ubwana, rikaduha kuvuga nk'uko data avuga, rikaduha ubutware nk'ubwo data afite, rikaduhishurira ubugari n'uburebure bw'imbaraga z'Imana ziba muri twebwe. Niko birivuga ngo mumenye ubwinshi bw'imbaraga z'Imana ziba muri twebwe. Amen. Izo iha twebwe. Haleluya. Paul niko yabwiye Abefeso. Uyu munsi ni Imana ivugana nawe. Hari imbaraga z'Imana ziba muri wowe. Sinzi ibyo uri kunyuramo, wenda bishaka kugerageza kukwereka ko usanzwe ariko ntabwo usanzwe. Ikindi ijambo ry'Imana rikora, haleluya, riduterura mu muvumo w'amateka ndetse n'akarande, rikadushyira mu mugisha utagabanyije no mu cyuro cy'Uwiteka Imana kitarondoreka. Ni ukuvuga ngo mu gukundwa n'Imana, mu gushyirwa Imana, mu kuba ubwoko bw'Imana, hari ibintu twagiye tugenderamo kera ariko biba byararangiye tukaba abana b'Imana. Burya n'ibintu dusengera cyane tubikubita tunarwana nabyo ntabwo ari uko bifite ububasha kuri twe, ahubwo kuko tuba tucyumva duhanganye nabyo, tuba twumva biri kumwe natwe, tuba twumva bikora muri twebwe, tuba dusa naho tubiha imbaraga. Donc uzabirebe, iyo imbwa ikwegereye ikwirukanka, ikwiruka ikanakurya, ariko imbwa yikwegereye guhagarara ukaba ufite muri kudatinya, kuko imbwa ifite capacity yo gusensinga ko umuntu afite ubwoba. Ibintu rero bimwe na bimwe turwana nabyo bifite ububwa muri byo bwuzuye 100% ko byaratsinzwe completely, ariko bijya bigira imbaraga iyo twebwe twabihaye agaciro tukabifata nk'ibihari. Rimwe na rimwe tukabifatira n'igihe tukareka kurya no kunywa no kuryama turi guhangana nabyo. Ariko ntabwo Yesu ariko yarwanaga izo ntambara, nta nubwo ariko intumwa zigishaga ubutumwa bwiza. Uko ugenda umenya Kristo, umucyo w'Imana uganza umwijima uri muri wowe, noneho umwijima ukarangira, umucyo ukagaragara. Ibyo nibyo byitwa kuba abana b'umucyo, nibyo byitwa kuba umunyu w'isi, ibyo nibyo byitwa kuba abana b'Imana. Ibyo nibyo Petero yise kuba ishyanga ryera, abantu Imana yaronse ngo bamaze ishimwe yabahamagaye. Petero anavuga uti kera ntimwari ubwoko ariko uyu munsi muri ubwoko, kera ntimwari mwakababarirwa uyu munsi mwarababariwe. So rero uwo muntu uzi ibyo bintu, usobanukiwe ibyo bintu, we hari ibintu kuri we biba bidafite ubuzima, biba bidafite imbaraga zo gukorera kuri we, biba bidafite imbaraga zo kuvuga ku buzima bwiwe. Niyo mpamvu muri iyi si hari nk'abantu b'ibyiciro bibiri. Iyi si irimo abantu bakenera uburinzi, icyo twakwita protection, uburinzi. Noneho hari n'abantu bari mu isi bafite ubudahangarwa. Umuntu ukenera uburinzi ahora asaba uburinzi aho agiye hose, n'aho ari guca n'ibyo ari kunyuramo byose, kuko aba afite insecurity, aba yumva kuri we hari ikintu cyamutungura, hari ikintu cyamugirira nabi, hari umuntu wamubangamira, hari umuntu wamurusha imbaraga w'umunyamaboko. Ngira ngo mujya mubona abantu bagira igihe cyo kuvuga uti ntabwo nagenda njyenyine, nkeneye abantu baza kubana nanjye, kugendana nanjye. Mujya mubibona biriya aba ari ikimenyetso cy'uko umuntu akeneye uburinzi, akeneye protection, kuko muri we afite kumva ko hari icyamugirira nabi. Noneho hari n'icyiciro cy'abantu ba kabiri, aricyo nakita cy'abana b'Imana b'ukuri, by'ukuri. Kasubiremo, abana b'Imana b'ukuri cyangwa se by'ukuri. Abana b'Imana rero bafite icyitwa ubudahangarwa.
Amen. Ufite ubudahangarwa ntabwo asaba uburinzi kuko bafite ikiruti burinzi, ahubwo n'abari hafi yo bashaka kurindwa kubera ubudahangarwa afite. Yes. Ahubwo n'abari bafite ibibazo bashaka kugira amahoro kubera uwo ngo bari kumwe nabo. Paul mu nyanja yabwiye abari ku mutima mwe kugira ubwoba, ati nubwo mubona umuraba ari mwinshi nubwo bimeze gutya muhumure turashyika aho turi kujya. Kubera yarazi icyari cyo, yarazi uwari, yarafite ubudahangarwa hejuru y'imiraba, hejuru y'inyanja. Kristo ari kumwe n'abigishwa, umuraba ishuheri iraza, bajugunya ibyo bafite byose, baragerageza biranga, barangije ngo bibuka ko bari kumwe n'umwami ufite ubudahangarwa muri bo, ngarangije acyaha iki? Acyaha umuraba. Ni ukuvuga ngo rero twebwe dufite imbaraga zo kuvugana n'ibintu kuko bidasuka Imana yavuze ko bigomba gusa, kuko bidakwiye kuresista mu buzima bwacu. Ariko ntabwo dufite umwanya wo gusaba ngo turindwe ibyo bintu, kuko si ibintu bifite ubuzima ku buryo twabirindwa, ni ibintu bifite kutabaho kuri twebwe. Amen. Haleluya, haleluya. So rero ndakwifuriza ngo ubeho ubuzima buzuye ihishurirwa ry'Imana, tubeho ubuzima bunesha ariko. Amen. Nge nawe uyu munsi twemeze tubeho ubuzima bunesha. Kuneshwa ni ibintu umuntu ahitamo, kandi kunesha nabyo ni ibintu umuntu ahitamo. Nabonye abantu benshi bari bazi ko arabaswa mu ishuri, ariko nyuma ugasanga uwo muntu yakoze neza cyane, ariga aritoza, ugasanga yabaye umuhanga. Rero umuntu yibeshya cyangwa akibeshyera kugira ngo yumve yuko ibintu ari gucamo nyine ari victime, ararengana nyine, ariko kwisobanukirwa gushyirwa uriwe biraza kugutereka mu cyuriro cy'Imana. Ishurirwa hari uwo ritugeraho. Imana iguha umugisha kandi ukomeze uhabwe umugisha muri byose. Imbaraga zisumba byose zigumye kugaragara mu buzima bwawe, zikomeze gukorera mu bawe, kandi winjizwe hantu ugendera mu budahangarwa Imana yaguhaye, ugendera mu butabashwa, ugendera mu budasanzwe, ubudasa bw'Imana aho buza kugenda bugaragara mu buzima bwawe. Imana ihabwe icyubahiro. Yesu ashimwe cyane. Amen.